muhetse bihe ntabwo ari intama mukomere cyane ndabasuhuje n'umukunzi wanyu makonda agarutse ngo tuganire kuri uyu munsi ni umunsi wa kane ni saa yine zuziye neza za nijoro hano muri Houston Texas ndagira ngo tuganire ku bintu bike cyane ariko kandi by'ingirakamaro uyu munsi hari utuntu nabonye kuri Shyaka G rwose agize ati reka mwabigarashamwe nabibonye gusa nabonye ko hari abatazi ikibuga abantu bakiniramo nabonye ko hari abatazi ko iriya ari bihehe nabonye ko hari abantu bashaka gutuka Shyaka G muramutukira iki ibi bintu mpora mbivuga buri munsi hari imishinga dukora ukagira ngo turi kwikura muri leta zunze ubumwe za Amerika leta ziharanira uburenganzira bwa kiremwa muntu aho umuntu akuri icyaha agahanwa basomye itegeko gusa rivuga uko none twarangiza tugashaka gukora ibikorwa bimeze nk'aho leta duhanganye nayo ari leta yubahirije amategeko ibintu njya mbivuga nakomeje kujya mbivuga ndavuga nti niko kubera iki twaguye mu mutego wo kuba twafata umuntu kubera ijambo avuze tukaba turamututse kubera ko benshi muri twebwe bashaka kugira bamwe ikiraro babambukireho none umuturage agenda avuga ibintu hariya narangiza bamwahuke cyangwa se ari nko kumusundika ati genda nubwo aho turambukira ku mugongo wawe ntabwo ariko biri Shyaka G yabaririmba indirimbo Shyaka akiri Shyaka bataramutumaho intumwa by'ibintu twagiye tubibona niba abantu bikora kwa terekaje kureba kwivuko kwa Sylvia tujye kwivuko kwa Mako tujye kwivuko kwa runaka ni ukuvuga ngo barabereka abo bari bo ikindi abo bantu nta bintu batakoze bantu bakoze ibyaha byinshi cyane kuba rero Shyaka ashobora kujya hariya akabatuka n'abamwandikiye n'abamuha amafaranga akabatuka njyewe ndabona Shyaka nta cyaha yakoze Shyaka wongere n'abatuke n'abamako batuke bose ku mutwaro batuku batokoze kubera ni ukubera iki ntabwo njyewe ndi muri ba bantu babwira umuturage ngo narwane intambara y'umunwa ari kurwana n'abariya bicanye ntabwo jyewe nshungiye ku muntu uzagenda akavuga ibintu hariya ngo yavuze kubera ko ndamubwiye ngo avuge yavuze ibiki hari imbere y'imbunda n'ibisu n'amapiki n'ubufuni n'akandoye kuba rero Shyaka baramudeviye bakamuvana mu nzira ntibivanaho ubutumwa nubwo bagenda kuri YouTube bakabisiba ntabwo bikura mu mutwe akababaro ka Shyaka uko twakumvise ikindi murajya aho mukikora mwarangiza muti reka dukore GoFund biriya bintu njya mbireba ngasanga arimo ubuswa bwinshi cyane bintu narabivuze arimo ubuswa
jewe kabone nubwo yaba mama sinshobora kuvuga ngo ngiye gukora go fund ngo ngiye kugira gute ngo duteranye amafaranga ngo umuntu azakora ibi hehe karasiro twatanze ari he keretse kugenda mwibanga gusukaje muri uwo muntu ushonje hari umuntu umwe ni umukirisitu hari n'abandi bo mu muryango wanjye yo mwungu ariko wagiye uduha ku mafaranga narababwiye nti ikibazo gihari cy'abanyarwanda ni kimwe ubu ushobora kumenya ko nyoko yarwaye ukamenya ko muramu wawe yarwaye ukamenya ko runaka yapfuye kora ko mufite icyo musangiye kandi muramukiriza buri munsi murabivuga ariko nta n'umunsi n'umurapanga ngo reka njye ku bitaro ndebe abariyo ibigenda bipfuye n'abantu bashize imyaka ndabwo nti ushaka amafaranga amafaranga urayakorera avuye he yo kwambara ukereka abaturanyi ko rwose rekada ariko nta n'umunsi n'umu mutima wawe uragutuma ngo reka njye ku bitaro ndebe abarwariyeyo icyo ni ugishobora uzamenye ko nibwo uzamenya icyo gukoresha amafaranga nibwo uzamenya ko abantu bababaye ntabwo tuzaguma muri irengo tubwire abaturage ngo nibavuga akaburo k'abanyarwanda barakazi bakazi kuva inkotanyi zinjira bakazi kuva mu mutara bakazi ruhengeri bakazi byumba bakazi gisenyi bakazi mu buvumo bakazi kongo bakazi ikibeho bakazi ahantu hose bakazi muri nyungu iki ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo turi kuvuga abaturage no nta muturage ubikeneye ikindi umuntu ushaka gufata uburenganzira bwe nk'ubw'umuntu yegura intwaro buri gihe ikindi nta muntu ugusaba amafaranga ngo ngiye ngo kugira ngo njye muri uriya mutwe ngo mpa amafaranga no ibyo narabibabwiye iyo umuntu afite gahunda aragenda nta muntu ubwirwa ngo hunga iyo ikibi akizi neza cyamwegereye akibona arahunga ariko iyo ari umugambi mubisha uri kugucurirwa umuntu akakwibira ibanga aho ngaho ndabyumva nta munyarwanda rero n'umwe uyoboye ibyo bintu ikibazo turasunika abaturage ngo nimugire ibi nimugire ibi asiranse wamuhaye uwo muturage ni ikihe gisirikare ufite kimurengera imbere y'imbunda imbere y'icarubozo uwo muturage ari kuvugira muri hedikota yandi y'inyenzi nkotanyi icyo nabwira abantu uko abo tumaze gufungisha ni benshi cyane abo bamaze gufungwa ni benshi cyane abamaze kwicwa ni benshi cyane ikibazo gihari ni kimwe hitamo uramye kiriya kinyamaswa FPR cyangwa wegura intwaro ibintu ni bibiri ibindi byose ni ukubeshya burakeje mukorganiza ishyaka mukarishyiraho rigamije iki gutegeka igihugu utarwaniye uzategeka igihugu utarwaniye n'indi uzakiguha iyo bikiza kuba ari amagambo akaba ari amagambo apanze neza amerika ntiyari kuba ifite igisirikare gikomeye niba hari abantu bafite igisirikare koko mvuga ngo ni igisirikare amerika kabone n'umuturage rwimbi wa undi wo hasi abafite iyo ntwaro nubwo yamara imyaka ibiri nta rusasa arasohora ariko aravuga ati aka ngaka keretse abatesi gusa ba bandi babona biza bikagenda none wowe urashinze ishyaka rya politiki nirigamije iki nirigamije ko waryayobora igihugu baravuga iby'igisirikare baravuga ibyo kwirwanaho ukadutera amabuye ngo ariko ntiwumve indoto urimo ko zizasohora nyuma yo kugaruka kwa Yesu yaranagiye yaranagarutse abantu mu Rwanda nabo urabazi ko nabicanyi nta cyaha batakoze ku isi gihanwa n'amategeko warangiza bavuga ibyo kwirwanaho ahubwo ukajya kunyega abantu ahubwo wowe ukumva ko ushobora gushinga ishyaka ubundi ukajya aho ngaho ishyaka rikategeka igihugu gute ntibishoboka ntibibaho ntabwo bishoboka ntibibaho nkomeza kubivuga buri munsi nyabuna niba hari iki gisirikare niba hari rudu runana niba hari iki niba hari FDLR niba hari CNLDFRN
abo bantu niba udashobora kwiyunga nabo bantu shinga ibyawe birangira uvuga ati nange mpagaze uko bisa kose hari akantu nibitseho ntabwo mvugisha umunwa gusa ntabwo abantu bose bameze nka idamanye ngo bahagare ku ijambo ryabo ntabwo abantu bose ari bakarasira ntabwo abantu bose ari barashira nabo kuba bari muri gereza ni igihombo kuko twafashe leta nkaho ari leta yigendera ku mategeko kandi leta icyaye ni ukutsemba abaturage ubundi bagasigara bateyemo abandi baturage b'abenegihugu ubundi bakitwa abategetsi ibyo turabizi ntabwo rongeye kuva ngo nsarare ikintu ni kimwe tudashoye abaturage kimwe emera upfukamire kiriya kinyamaswa cyangwa wegura intwaro yo kwirwanaho ibindi byose yazaba bibiliya yaba korani nta hantu b'abisirayeli mujya musoma basibye gufata intwaro ngo barwane ngo bagiye kuvuza induru gusa no nta hantu basibye gufata intwaro ngo bagiye gupfukama basenge gusa basenga bakora umuhisi Peter yarabivuze ndumva rero ntagiye kure ntabwo nshaka kubatindira umwanya uranjyanye noneho reka mbasezere n'ubundi nsoza kuri ka karirimbo kama ko ubwo turi kumwe muri weekend ntimugire ubwoba tuzaba turi kumwe Fatu muzika mukundi tehasi, mugetsa ni hehe